Yesu nashimwe bene data dusangiye urugendo rujya mu ijuru. Turimo dusoma muri Tito, ubu tugeze ku murongo waho wa 13, aho twari twarebeye ku mirongo ibanza ko Pawulo yabwiye Tito gutunganya ibyasigaye bidatunganye, ariko aravuga ngo ari byo gushyiraho abayobozi b'itorero. Ni nayo mpamvu dukwiye kwemera ko buriya ikintu cyica itorero si nacyo cyonyine, si n'itorero gusa, ishyirahamwe n'ikindi kintu cyose ni umuyobozi udashyitse, udakwiye, kandi ukabikora ubishaka, ubizi, uzi ingeso ze mbi, ukamushyiraho kubera impamvu zawe. Aha rero twabonye ko Abanyakereti ngo n'umuhanuzi wabo yavuze ko ari abanyabinyoma, iteka n'inyamaswa mbi n'abanyanda mbi b'abanyabuti. Niyo mpamvu yamubwiye ati uramenye abantu nk'abo ntuzabashyire ku murimo, b'abasambanyi, b'abanywi b'inzoga. Ageze ku murongo wabo wa 13 aravuga ngo uku guhamya ni ukuri, nicyo gituma ukwiye kubacyaha cyane kugira ngo babe bazima mu byo kwizera. Niramubwiye ati abo bantu bashobora kuba baranasengaga, kuko yavuze ngo uzabacyahe cyane babe bazima mu kwizera, batita ku migani y'ibinyoma y'abayuda n'amategeko y'abantu batera umugongo ukuri. Avuga ngo byose bibonereye ababoneye, nyamara nta kiboneye abanduye batizera, ahubwo baronekaye ubwenge n'imitima yabo. Bavuga yuko bazi Imana ariko bayihakanisha ibyo bakora. Bene abo nabo kwanga urunuka, abatumvira Imana no ku mirimo myiza yose ntacyo bamaze. Bavuga yuko bazi Imana ariko ibyo bakora bakayihakanisha ibyo bakora, nabo kwangwa urunuka. Ikintu gituma Pawulo avuga ko arabo kwanga urunuka ni ukubera ko bavuga ko bazi Imana. Ni ukuvuga ngo kandi uyu muco uragwiriye w'abantu benshi bazamuye igipimo cyo kuvuga Imana, biga kuririmba indirimbo zifite injyana, biga gukora ku marangamutima y'abantu bavuga ubutumwa, ariko wabegera iyo bari kure ubona ari beza, utarabegera utabazi, ariko bakwegereye ukabana nabo ubona atari abantu bo kwifuzwa. Pawulo we aravuga ngo abo bantu nabo kwangwa, nabo guhunga umuntu akegerayo, kuko ni abantu babeshya. Sinshaka gukorera abami babiri, niko gukunda isi n'ijuru. Hari wabakunda ubutunzi bwo mu isi, bakaburutisha ubw'ijuru. Rero kamubwire, ukwiye kumenya mu buzima abantu ubana nabo, kubera ko niba ubana n'umuntu nk'uyu nguyu wita ko ari umuntu w'Imana, aho ugasanga ingeso ze nimbi, uwo muntu ikibazo nikizira ku Mana. Kubera yuko mu bintu byatumye abantu banga n'ubutumwa bwiza uyu munsi, ni ukubera ko abavuga ko bavuga Yesu batera imbuto. Hari umuntu w'umuhanga wavuze ngo akunda Yesu akanga abigishwa be, akanga abayoboke be. Bamubaza impamvu, aravuga ati ibintu Yesu akora ati nabirebye nsanga ni ibintu bizima, iteka abantu bamwitirirwa tinasanze badasa nawe, ati icyo nangira abo bantu rero nuko bamuharabika. Nawe rero turi kumwe mu ijambo ry'Imana, ubanza umenye ko Imana itaduhamagariye kwandura no kwanduzwa, kandi umenye ko Imana itaje gupfira abantu bazabaho mu kazu yaje gupfira abantu bagomba kugira ubugingo buzima. Ubona rero ko iminsi igenda igatinda, haramutse abahanuzi b'ibinyoma benshi, n'abahashyi, n'abashaka ibyubahiro n'izindi mpamvu zitandukanye. Ariko uzirinda abantu bavuga iby'Imana, ariko wareba ingeso zabo ugasanga ni ingeso z'abanyabyaha. Hari ukuntu Yohana yaravuze ngo ukora ibyaha n'uwa Satani, kuko yereye mbere na mbere Satani akora ibyaha. Ariko icyo Yesu yerekaniwe no kugira ngo amareho imirimo yose y'umwijima.
ikibabaje ntibemera guhugurwa kandi n'abanyentambara babigize umwuga. Kandi no mu gihe cya kera bari bahari abantu biyoberanye bakagura impano z'Imana kugira ngo bazirongeshe, barahari. No ku mwuka wa mbere wuza mu gihe cy'intumwa harimo abajura, Ananiya na Safira, burya ari amabandi. Abantu nk'abo rero bamyeho, ariko Pawulo atubwiye ngo ujye ubatera umugongo. Imana iguha umugisha uzarukira kugeza ku gupfa. Imana izaguha ikamba ry'ubugingo. hariho abahamya b'urupfu rwa Yesu, nibo barungurutse mu mva. Yesu ubwo yamaraga kuzuka mu mva, hanyuma yagiye mu ijuru. Tuzanezerwa cyane mu ijuru, tuzaririmbana n'abera, tuzambikwa ikuzo muri urwo rukundo, ntamarira azaba mu ijuru. No mu gihe tugendera muri iyi si, tuyibonamo ibidushuka, ariko dukwiye kunesha ibyo byose, kuko ari ko Imana ibishaka. Tuzanezerwa cyane mu ijuru, tuzaririmbana n'abera,